Igicamunsi cyiza kuri mwebwe mukomeje kudukurikira mukomeje kwa natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibiganiro bitandukanye n'amakuru agezweho muri aya masaha. Ni inkuru nziza navuga ko ku banyarwanda muri rusange ariko iturutse mu nteko ishinga amategeko ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Murabizi ko kuva ku itariki ya 4 ukwezi kwa 12 mwaka ushize 2025 habayeho isinywa ry'amasezerano hagati ya Perezida Paul Kagame na Perezida Felix Tshisekedi yabereye i Washington DC muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni amasezerano ashyizwe mu mukono na Perezida Kagame na Perezida Felix Tshisekedi ndetse na Perezida Donald Trump Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Aya ni amasezerano afashwe amasezerano y'amateka ndetse yaragamije kurangiza intambara ndetse n'umwuka mubi wari umaze igihe kitari gito hagati y'ibihugu byombi, hagati y'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. By'umwihariko kandi hakaba hari n'amasezerano yagombaga gushyirwa mu mukono hagati ya Leta ya Kongo ndetse n'umutwe wa M23 yaberaga idwa mu gihugu cya Qatar. Mbere gato yuko ngaruka kuri iyo nkuru, kambanze mbahe indi nkuru mu buryo bw'incamake, makuru mu buryo bw'incamake cyaza kukigarukaho. Ubudage busanga Iran yaratumye Amerika itikuzo. Chancelier w'Ubudage Friedrich Merz yavuze ko Iran yatumye Leta Zunze Ubumwe za Amerika itikuzo benyuze mu ntambara ihanganishije impande zombi ndetse n'ibiganiro byabaye hagamijwe kandi kwihagarika. Ibi Friedrich Merz yabigarutseho ku 27 Mata 2026 mu kiganiro yagiranye n'abanyeshuri mu mujyi wa Marsberg. Avuze ko Iran yasuzuguje Amerika ubwo yemeraga kuganira nayo mu biganiro byabereye muri Pakistan ariko bikarangira nta musaruro ndetse intumwa zari ziyobowe na Vice President wa Amerika JD Vance zitaha zimyiza imoso. Iti birigaragaza ko abanyarwanda bafite ubumenyi buhambaye mu bijyanye no kuganira cyangwa se kutaganira, baretse abanyamerika bakorera urugendo Islamabad ubundi bataha nta kigezweho. Igihugu cyose cyasuzugujwe n'ubuyobozi bwa Iran by'umwihariko umutwe w'ingabo udasanzwe. Gusa mfite icyizere ko ibi bizarangira vuba. Friedrich Merz yavuze kandi ko Amerika itigeze igisha inama abanyaburayi mbere yo kwinjira muri iyi ntambara ya Iran yatangiye ku 28 Gashyantare 2026 ndetse yibwira ko Perezida Trump atanyuzwe nabyo. Ati iyo nza kubimenya, ati ko izakomeza ikamara ibyumweru 5-6 ndetse ibintu bigakomeza kuba bibi, nari kuba ahubwo narabimubwiye mu buryo bukarishye kurushaho. Ibyatangajwe na Friedrich Merz byongeye kandi gushimangira ko abanyamerika n'abanyaburayi batabona kimwe intambara yo muri Iran, cyane ko Perezida Trump yakunze kubikoma abashinja kwanga kumushyigikira. Muri makuru mu buryo bw'incamake reka mbabwire ko Perezida William Ruto yiseguye ku banyanigeria nyuma yo kunenga icyongereza bavuga. Perezida wa Kenya Dr. William Samoei Ruto yiseguye ku baturage ba Nigeria baba bararakajwe n'amakuru aherutse kujya hanze avuga ko yanenze icyongereza bavuga, ashimangira ko yumviswe nabi. Kwa 20 Mata 2026 ubwo Perezida Ruto yaganiraga n'abanyakenya baba mu Butaliyani yavuze ko icyongereza kivugwa neza mu gihugu cyabo bitandukanye cyane nuko bimeze muri Nigeria. Yagize ati uburezi bwacu buhagaze neza, icyongereza cyacu ni cyiza, turi mu bavuga icyongereza cyiza ku isi. Wumvise umunyanigeria avuga ati ntumenya icyo ari kuvuga uba ukeneye umusemuzi niyo yaba avuga icyongereza. Nyuma y'amagambo umukuru w'igihugu yibasiwe cyane abaturage bo muri Nigeria bamubwira ko ibyo yakoze ari ukurengera ndetse bamwe bageraho bamusaba rero kureba ibimureba. Mu gitondo cyo ku 28 Mata 2026 ubwo yatangizaga inama yiga ku ishoramari mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro, Perezida Ruto yaciye bugufi yisegura ku baturage ba Nigeria yise abakwebe kuko umukobwa we yashatse umugabo wo muri Nigeria. Yabwiye Minisitiri wo muri Nigeria ufite mu nshingano amabuye y'agaciro Henry Dele Alake wari uri muri iyi nama ko amagambo ye yumviswe nabi. Ati Minisitiri uze kunsuhuriza Perezida Bola Tinubu, ati inshuti yanjye ndetse n'abaturage bo muri Nigeria n'abakwe banjye kandi ubikore mu cyongereza cyiza. Mu minsi ishize narindi kugirana ikiganiro n'abantu cyagombaga kandi kuba ibanga ariko hari uwahisemo kugishyira mu ruhame, ariko kandi none baguretse ibyo navuze. Narindi kuvuga uko muri Afurika twese tuvuga icyongereza cyiza. Yakomeje agaragaza ko yavuze ko iyo uri umunyakenya ushobora kandi kugorwa no kumva icyongereza cy'abanyanigeria, gusa bitavuze ko kimwe ari cyiza ikindi ari kibi. Ati ku bakwe banjye ndizera ko ibi nta ngaruka zikomeye cyane bizateza. Perezida Ruto rero akaba yiseguye kuri aba banyanigeria. Reka mbabwire ko intambara mu burasirazuba bwo hagati ikomeje kugira ingaruka ku bijyanye n'ingendo ku mugabane wa Afurika. Turkish Airlines, imwe muri sosiyete z'indege zikomeye ku isi, yahagaritse ibyerekezo 18 birimo 10 byo muri Afurika. Iyi sosiyete kandi isanzwe ikorera ingendo mu Rwanda. Mu byerekezo ihagaritse harimo ibyajyaga muri Gabon,
Guinea Bissau, Liberia, Sierra Leone, Angola, Zambia, Sudani y'Epfo, Congo, Mali ndetse na Repubulika Demokarasi ya Congo. Byinshi muri byerekezo nibyo iyi sosiyete yabonagamo abagenzi bake ugereranyije n'ibindi. Izindi sosiyete mpuzamahanga zirimo yitwa Lufthansa, KLM ndetse na Air France nazo zirutse guhagarika zimwe mu ngendo zazo. Reka rero tujye ku nkuru yacu yaturutse mu nteko ishinga amategeko ya Repubulika Demokarasi ya Congo, uko nabibabwiye uvuga ko ari inkuru nziza hagati y'ibihugu byombi nk'uko bikomeje kugenda bigaragara. Kinshasa, inteko yemeje amasezerano ya Repubulika Demokarasi ya Congo n'u Rwanda. Umutwe w'abadepite mu nteko ishinga amategeko ya Repubulika Demokarasi ya Congo wemeje amasezerano y'amahoro n'ubufatanye mu iterambere ry'ubukungu iki gihugu cyagiranye n'u Rwanda tariki ya 4 Ukuboza 2025. Itora ryayobowe na Vice Perezida wa mbere umutwe w'abadepite Jean Claude Chirumbayi wa 27 Mata 2026 abadepite 371 muri 372 baryitabiriye nibo kandi bashyigikiye amasezerano. Nyuma y'iri tora, Perezida w'umutwe w'abadepite Aimé Boji Sangara yasabye leta ya Repubulika Demokarasi ya Kongo gushyiraho uburyo bufatika bwatuma bari muri iyi mitwe yitwaje intwaro bujuje ibisabwa bajya mu nzego z'umutekano kugira ngo n'amahoro arambye aboneke mu gihugu cyabo, nk'uko bakomeje kugenda babigarukaho. Hanyuma kandi nk'uko aya makuru akomeza kugenda abivuga, abadepite bo muri Repubulika Demokarasi ya Kongo bagaragaje ko leta yabo ikwiye gushyira imbaraga mu gushyira mu bikorwa amasezerano y'ubufatanye yagiranye na Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu Ukuboza 2025 cyane cyane arebana n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Amasezerano u Rwanda na Repubulika Demokarasi ya Kongo byagiranye agizwe n'ibice bibiri cy'umutekano kirimo gusenya umutwe w'iterabwoba FDLR ndetse no gukura ingamba z'ubwirinzi cy'ubufatanye bw'akarere mu iterambere ry'ubukungu, kandi Amerika ikabugiramo uruhare rukomeye cyane. Ubufatanye ibihugu byumvikanye ko bizagirana burimo ubwo mu gutunganya ndetse no gucuruza amabuye y'agaciro, kubaka ibikorwa remezo birimo urugomero rw'amashanyarazi n'ibyambu, ubucuruzi bwambukiranya umupaka ndetse no kubungabunga umutekano wa pariki z'ibihugu. Akaba rero ari byakomeje kugenda bigarukaho, ariko reka mbabwire ko mu yandi makuru, iminsi 10 ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'ihuriro rya F23 byihaye yo guhererekanya imfungwa 177 yarenze bitarubahirizwa. Tariki ya 17 Mata 2026 abari bahagarariye impande zombi mu biganiro by'amahoro byaberaga mu Suisse banzuye ko mu gihe kitarenze iminsi 10 hazarekurwa imfungwa 311 za AF23 133 za leta ya RDC. Leta ya Repubulika Demokarasi ya Kongo na F23 kandi byagaragaje ko komite mpuzamahanga y'umuryango Croix Rouge ariyo yatanze urutonde rw'imfungwa zigomba kurekurwa hashingiwe ku masezerano yashyizweho umukono tariki ya 14 Nzeri 2025. Umubyeyi utuye mu mujyi wa Goma witwa Françoise Kambenga yatangaje ko mwaka ushize leta ya Repubulika Demokarasi ya Kongo yafunze umuhungu we usanzwe ari umuhanga mu bwubatsi imushinja gukorana na F23 kandi bitarigeze bibaho. Kambenga yatangarije Al Jazeera ati bamushinja gukorana na mama kwa gatatu, umuhungu wanjye ntiyigeze kandi akora mama kwa gatatu, nizeye ko bazamurekura kubera ko nta gifite ishingiro bamushinja. Eric Andizikima yatangaje ko umuvandimwe we wari umumotari nawe yapfunzwe na leta ya Repubulika Demokarasi ya Kongo imushinja gukorana na F23 kandi ko azi n'abandi benshi cyane bafungiwe impamvu nk'iyo. Umunyamabanga uhora wa F23 Benjamin Bonimpa ahamya ko benshi bafunzwe na leta ya RDC ari abasivili badafite aho bahuriye n'iri huriro kandi ko icyo bazira ari ubwoko bwabo naho bakomoka. Aho kuri imfungwa, leta ya RDC kandi ikomeje kugaba ibitero mu bice bigenzurwa n'imitwe yitwaje intwaro iri mu ihuriro rya F23 mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo irimo mama kwa gatatu na MRDP twirwaneho. Ibitero bikomeza kwenyegeza umwuka mubi hagati y'impande zombi, bituma icyizere cyo kurekura imfungwa kandi mu gihe cya vuba kiyoyoka muri iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Iki gitero cyahitanye abantu 29 bari ku kibuga cy'umupira, abandi bari bicirwa mu ngo zabo muri leta ya Adamawa. Inzego za leta mu gace kagabwemo igitero zavuze ko abarwanyi b'uyu mutwe biroshye mu bantu bari ku kibuga cy'umupira, batangira kandi kurasa buri wese nta gutoranya, nyuma bajya gutwika inzu, insengero ndetse na za moto. Guverineri wa leta ya Adamawa Ahmadu Umaru Fintiri yavuze ko iki gitero ari igitutsi ku kiremwa muntu. Ibiro bya guverineri byatangaje ko iki gitero cyamaze kandi amasaha menshi cyane mu bice bya Guyaku, imiryango myinshi cyane yahise kandi iva mu ngo zabo bikanga ko hashobora kandi kugabwa ibindi bitero.
Fintiri abinyujije kuri X yagize ati turi gukaza umutekano kugira ngo tugarure amahoro kugira ngo abaturage kandi bongere bumve batekanye mu ngo zabo. Nigeria ni kimwe mu bihugu bidasiba kandi kumvikanamo ibitero by'imitwe yitwaje intwaro ishimuta abantu abandi ikabica ndetse imwe ifitanye imikoranire na Islamic State. Mu minsi ishize abantu 400 bahamijwe ibyaha n'inkiko kubera ibikorwa bifite aho bihuriye na Boko Haram na Islamic State West Africa Province ISWAP nk'uko amakuru akomeza kugenda abishimangira. Reka tujye kuri Papa Leo wa 14. Uruzinduko rwa Papa Leo wa 14 muri Cameroon rwasize induru, haravugwa ruswa mu kumwakira kugeza nibukuru. Uruzinduko rwa Papa Leo wa 14 herutse kugirira muri Cameroon rukomeje kandi kuvugisha abantu benshi mu gihe yari muri icyo gihugu. Yasabye ko ruswa yacika mu ngeri zose. Amakuru avuga ko rero kumwakira habayemo n'iyakataraboneka. Mbere na mbere ingengo y'imari yari yateganyijwe mu bintu byose yararenze. Hanyuma ibijyanye na protokole y'uburyo Papa azakirwa byari byagenewe ko bizatwara miliyoni 1.5 z'amayero. Ubwo ni ukuvuga ibijyanye n'umutekano, ingendo n'ibindi gusa bivuga ko byarangiye bitwaye miliyoni 73 z'amayero, asaga miliyari 130 z'amafaranga y'u Rwanda. Kugira ngo igiciro kiyongere ku buryo rero budasanzwe, byatewe hanini n'amasoko ya leta n'ibindi leta yaguze hutihuti. Ibyo birimo n'imirimo yakozwe igitaraganya mu gutunganya uburyo Papa azakirwa, ibijyanye n'uburyo abantu kandi bo muri delegation ye bazitabwaho, ingengo y'imari yagiye kandi ikoreshwa ibyo itari igenewe n'ibindi. Hari isoko ryari ryaratanzwe ryo gutunganya umwe mu mihanda Papa yagombaga kandi gukoresha, ngo byari biteganyijwe ko uwo muhanda ugomba kurangira muri Nyakanga 2025, ariko byageze muri Gashyantare utarararangira. Meya wa Yaounde yahise asinya iteka risaba ko hakongerwa igihe uwo mushinga wari kuzakorerwa, hashyirwaho n'amezi 2 yo kuba warangiye, amafaranga abatangiye gutikira gutyo. Urundi rugero n'urwa zahabu zagombaga kandi gukoreshwa mu guha impano Papa. Bivuga ko ku itariki 27 Werurwe umunyamabanga mukuru w'ibiro bya perezida wa Cameroon witwa Ferdinand Ngoingo yasabye ikigo gishinzwe amabuye y'agaciro ko cyamuha ikiro n'inusu bya zahabu izakoreshwa nk'impano. Tariki ya 2 Mata, Minisitiri w'Imari Louis Paul Mutaze yemeje ko iyo zahabu isohoka, ariko hasohoka ikiro kimwe cya zahabu itunganyije ya karat 24, nyuma kandi hongerwaho amagarama 500, ariko bamwe mu bacukuzi bayitanze mu cyimbo cyo kuzatanga imisiro. Usibye rero ayo mafaranga, bivuga ko hari andi mafaranga yakoreshejwe na leta mu kwakira abantu babaringa baturutse imihanda. Bivuga ko hari abantu kandi bafashwe nk'abagiye kwakira Papa baturutse muri Gabo, kandi ngo ari abaturage basanzwe b'Abanyakamerone aho kuba baturutse mu mahanga. Abo bantu bose barahembwaga kugira ngo rero bigire nk'abanyamahanga. Ikindi ni uko kandi abahoze ari abadiplomate badafite inshingano n'imwe mu buyobozi nabo bakusanyirijwe bakishyurirwa amacumbi muri hoteli zikomeye cyane zirimo nka Hilton ndetse na Montfebe i Yaounde, hagakoreshwa amafaranga ya leta. Ibyo byose ngo byakorwaga n'abantu kandi ba hafi ya Perezida Paul Biya muri iki gihugu cya Nigeria. Reka rero tugiye kuri Sheikh Abdul Karim Harerimana, ambasaderi w'u Rwanda mu gihugu cya Indonesia, ariko yigeze kuba na minisitiri w'umutekano imbere mu gihugu cy'u Rwanda. Tugiye kuri Sheikh Abdul Karim Harerimana, nk'uko nabivuze, yigeze kuba minisitiri w'umutekano imbere mu gihugu cy'u Rwanda. Reka tunarebere hamwe inkuru yasohotse uyu munsi ku itariki 28 ukwezi kwa 2026. Bagize bati umunsi abacengezi bagaba igitero ku modoka y'abakozi ba Bralirwa. Ivyo uwari minisitiri w'umutekano yabonye. Tariki ya 19 Mutarama mwaka wa 1998 nibwo imodoka yari itwaye abakozi mu ruganda rwenga ibinyobwa bisembuye ndetse bidasembuye Bralirwa yagabweho igitero n'abacengezi ndetse bica abagera kuri 39. Ni igitero kijya gusa n'icyagabwe ku itariki ya 19 Werurwe mwaka wa 1997 ku banyeshuri b'Inyange. Uko bari muri iyi modoka basabwe kubanza kwitandukanya abatutsi n'abahutu bakajya ukwabo, ariko barabyanga bavuga ko bose ari Abanyarwanda. Icyo gihe aba bacengezi bari bitwaje imbunda n'intwaro gakondo, barashe amapine y'imodoka irahagarara, binjiramo basaba kandi abatutsi kujya kwabo n'abahutu kwabo bakajya kwabo. Abari muri imodoka bose bavugiye rimwe ko ari Abanyarwanda. Abacengezi bahise kandi babamishamo amasasu, banongera kandi babasaba kwitandukanya.
ariko igisubizo cyabo gikomeza kuba cya kindi turi abanyarwanda. Kubera uburakari abacengezi kandi bahise bamena lisansi kuri bisi yari itwaye abagera kuri 74, bamwe bahiramo abandi barasimbuka bicirwa hanze, mu gihe mbarwa aribo babashije kurokora ubuzima bwabo. Byabereye ahazwi nko mu Gitsimbi muri komine Nyamyumba, ubu ni mu murenge wa Nyamyumba mu karere ka Rubavu, mu gitondo cya kare ubwo abakozi bari bari mu nzira bajya mu kazi. Ambasaderi w'u Rwanda muri Indonesia Sheikh Abdulkarim Harerimana icyo gihe niwe wari minisitiri w'umutekano w'imbere mu gihugu. Mu kiganiro na igihe yagarutse kandi byihariye kuri iki gitero n'umwuka cyasize muri Gisenyi icyo gihe, agaragaje ko amakuru icyo gitero yayamenye kiri kuba mu masaha y'igitondo cyo ku itariki ya 19 Mutarama mwaka w'1998, yabwiwe n'uwari prefe wa Gisenyi. Yakomeje agaragaza ko nyuma yo kumva amasasu avuze ingabo z'u Rwanda zahise zitabara, ingabo zahise zibimenyeshwa ziza gutabara kuko na prefe yarahari, niwe wabimenyesheje. Ntangira urugendo rwo kujya gukurikirana uko byagenze, gukurikirana ibiri ukurikireho ndetse no kujya guhumuriza neza abaturage. Mu gihe yari ategereje kugera aho igitero cyabereye, Ambasaderi Harerimana yasabye prefe gukorana n'ingabo bakaba kandi bahangana n'icyo gitero. Naramubwiye ngo mukomeze muhangane n'umwanzi, ari nako kandi mutabara abanyarwanda bazize amaherere, nanjye ndi mu nzira ndaje. Yagaragaje ko muri iyo myaka wasangaga ibitero by'abacengezi ari byinshi muri Perefegitura ya Ruhengeri, Kigali Ngari, Byumba, ndetse hari ubwo byaberaga muri Perefegitura ya Gitarama rimwe na rimwe. Ati hari ibyo bateguraga bashaka kandi gukorera muri Kigali ariko amakuru tukayabona mbere. Ati byaratugoraga kubona amakuru mbere mu by'ukuri. Ati hari ubwo twabibonaga tukabiburizamo kandi byarabaye inshuro zitari nke, ariko ati hari nubwo bitashokaga natwe ubwacu. Ati ingabo zacu zikaba zagwa mu gico tukazikurwamo, nuko twabaga rero dufite ingabo zikomeye. Yasobanuye ko icyo gitero nta makuru bari bagifiteho mbere y'uko kiba, ku buryo cyashoboraga kandi gukumirwa, cyane ko muri iyo myaka hari abaturage benshi bo mu mujyi wa Gisenyi bakoranaga n'abacengezi bakabaha amakuru. Ati ntabwo twakimenye imbere, kuko iyo tukimenya mbere twari kukiburizamo kuko niko byari bisanzwe. Ati hariya rero abantu ati bo muri Paris ndetse na Lille ati bakoranaga n'abantu benshi cyane bo mu mujyi wa Gisenyi. Ati barakoranaga cyane rwose, ahubwo uwo munsi ati nibwo baje ati kubahinduka, nibwo kandi bivanguye. Ati naho ubundi wasangaga babaha amakuru yerekeranye n'ingabo zacu, twebwe twayashaka bakayaduhisha. Yagaragaje ko icyo gitero cy'abacengezi cyongeye kunga abaturage abari bamaze kandi igihe bakorana nabo, bimemeza gutanga amakuru yabo nyuma yo kubona ubugome bwabo. Ibitero byose kandi bakoraga kenshi ati babyegekaga kuri leta, kandi mu kuri ati hari ibyo ati twaburizagamo. Ati uwo munsi rero ati nyirizina hari mu gitondo, ati hari abari barimo guhinga babona abacengezi barateze aho ngaho. Ati bisi iraza barayihagarika, barayirasa, barayitwika, ati banayiguma hafi ku buryo abayirokotse bari bake cyane. Yongera ati abaturage rero ati barabyibonera, babona ko ba bantu burya bya bitero nibo bari babikoze. Ati bari muri iyo bisi ati bari abantu batuye mu mujyi wa Gisenyi. Ati bituma rero abaturage bavuga ngo bariya bantu twajyaga dukorana nabo nibo baduhekuye. Ati bituma rero batangira kwivangura. Yasobanuye ko nyuma y'icyo gitero abaturage kandi batangiye kujya batanga amakuru ku buyobozi bw'igihugu. Yanafashe kandi guhashya abacengezi bari barigize akara kajya he. Umwuka atwasanze n'ubwoba, turabona habereye intambara. Ati bisi bayihagaritse barasa, ati kandi hariya ntabwo ari kure y'umujyi. Amasasu ingabo zita kandi zaguruka ziza gutabara, urumva ko zasanze bakira aho ngaho. Ati bararwana, bamwe bari kurwana ati no kuzimya bisi, abandi bari kurasana n'abacengezi kandi abaturage barabarebaga. Abaturage bamwe batangira kandi kwishahisha. Ati bari babiboneye rero ati intambara, ati ingabo zacu zibarusha imbaraga ku buryo rero ngo hashobora kuba haraguye bacengezi nka 5, abandi bafatwa ari bazima, ariko abandi baraburira aho ngaho nk'uko amakuru akomeza kubishimangira. Ambasaderi Harerimana yari yagaragaje ati ndibuka ko mu ijambo narabwiye nti ubundi mwebwe leta iba igomba kubarinda, nta nubwo twifuza ko mupfa muzira ubusa. Atabazana umutekano muke barazwe,